nta kenge ntako nta buzare ntabwo nta mahirwe ntayo nukureba ngenda ntazi niyo ngiye singikundwa ukundi sinkibeshwa kandi singitinywa rwose sinatunze ngo nibwe sinashonje wenda sinzi aho ndi nanjye nubwo mpazi bwose sinashaka kuhumva nubwo nduzi mpatuye sinzi ikibazo cyanjye singikunda ukundi nanjye ubwanjye ashwiya ndetse n'irungu nuko sinkirota ukundi ngo heke ryari bundi ntawe unkeka uburara ntacyo nishe urebye n'ibyo nkiza n'intabyo ni igicucu kibizi umuhigi utafatisha sinkibaye intwari sinabaye ikigwari ntacyo nzaba urebye sinkibaye umutware sinabaye umuganje sinkigiye kwiga nanabyiga kandi nakoresha ubwenge ngasiba byose nize ngo mpe ikizeze ndebe singisanze imana sinasanze shitani sinkinagumye ku isi sinzi naho ngiye sinzi niba ntagenda nta mutuzo ntunze nubwo ntuje iwanjye nta mutungo ntunze uretse agahinda kica nubwo mbizi ntapfa nta mahane ntera nta n'imigeri ntera wanga cyangwa ukunze mbabaza amahoro ahinde nacuze intimba kera singikunze ukundi nubwo byose ari uko sinkibaye ngewe nta n'ubundi naba nubwo nshonje uruhimbi sinkibeshye ukundi nubwo ndora bitunga bikanakundwa cyane bahiga abandi mw'ibyo aribo bakunzwe hose shobewe n'ibyo ntazi nanjye ndimo muri ibyo mbuze uwo mbwira wundi nubwo mbaye mubonye byamukanga akazibukira yamfa agasoni kandi agaseka haca iminsi ashobewe cyane kurusha nanjye akumva nanjwe atumva insobe y'ubwige ndwaye sinkigoye imana nyisaba ibyayigoye kandi nanjye ndeba sinkinyoye akagwa nubwo kitse intimba sinkibaye umuhanzi nubwo mbirwaye cyane nzarya utwanjye ndyame nubwo ntatwo nshyenga mbeshye ubwonko ndote nasaze nazubaye sinzi ibiyo bivuye amibazo sinzi nanjye umukiro wayo sinzi remezo ryayo sinzi nzarya umunyu mwinshi njye mu mahindu nyonge cyangwa nk'undi hoho nijyemo wese nyenge jye nanjye nuko ngome